Chita Magic. Ini video. Drawing images of how to be having you here, but that's all House Nations wishing to hear you ask if I'm well, just one more time, but they're just illusions. I'm all alone, left with no one to call. Tekereza, ijambo rimwe, Ego, Liquor Store, Nikuruyenzi, Chita, Magic. Reka ngusuze kandi nkwifurize kumererwa neza no kugira ibihe byiza aho ukurikira inkuru n'ibiganiro tubagezaho kuri Chita Magic TV. Nizere kumeze neza mu bice byose uherereyemo ku isi, by'umwihariko abadukurikira bari muri East Africa, Uganda, Tanzania, Kenya, abari Burundi, Bujumbura mu mujyi, abari za Gitega n'ahandi hatandukanye ku isi. Nizere ko mumeze neza. Hari abari muri diaspora mu bice bitandukanye, mu ntara zitandukanye, namwe mukomeze mugubwe neza. Abari Kigali mu rugo mu Rwanda, namwe mukomeze mugire ibihe byiza. Nitwa Julius Chita, niyitegeka ndi kumwe n'umukameraman wacu Aniset Irabaruta. Nitwe tubahaye ikaze muri iki kiganiro, twicaye hano kuri Sheba Hotel hano mu Kiyovu, n'ahantu heza cyane, n'ahantu ha fresh. Ndi kumwe n'umukobwa umukobwa wanyu. Meze neza Saranda? Meze neza. Uyu munsi ko witonze cyane. Nde? Wowe? Kubona ushize turi kumwe na Delice, nabonaga ako rimwe nari mwugomba no guhindura. Abantu bari kuri kamera muze kureba Saranda mumenyereye, niwo muri kubona, ntabwo muri kubona ukuntu ndomewe koko. Shachita meze neza nyine. I'm okay, I'm fine. Yeah. Wari umumbuye? Eh? So ntitwabonanye ejo bundi? Mu kiganiro. Ikiganiro kimaze nk'amezi abiri, kimaze hagati y'ukwezi kumwe n'amezi abiri, kandi ni kera. Nari nkubaje niba ari umumbuye. Ntabwo ari kera ariko cyane. Ni Saranda, ngira ngo mwamubonye mumenyere muri filime yitwa The Secret, ariko uyu munsi ntiyaje wenyine. Saranda, uri kumwe nande? Ndi kumwe n'umusizi Rumaga. Utubwireho rero mbere y'uko tumugeraho. Mubabwire. Okay, yitwa Rumaga Junior, ni umusizi, ni umwe mu basizi beza dufite hano mu Rwanda. Ndumva ari cyo nabasha kumuvugaho. Dukunda cyane, dukunda ibikorwa byiwe, kandi nyine akomeza anatera imbere, turamushyigikiye. Umusizi ukunda cyane, kuri kumwe mubwira utamureba? Munsi cya mbere si uko ubutumwa bumwe bwamugezeho? Rumaga w'i Rwanda. Rwanda ruzira umwaga. Umeze neza? Mbanje imizi. Suhuza abantu rwose bari bagukumbuye cyane. Se ugira ngo ntabwo ikiganiro cyaba kikibaye, kuko ni benshi cyane, ni benshi cyane. Hari abo nshaka kugwa mu nda, abashaka kungwa mu nda, ariko ndabakunda cyane kandi abizi ko bankunda. Nicyo gikuru cyane, buri Imana y'i Rwanda ihorane nabo. Bajye banzirikana nk'uko mbazirikana. Imana y'i Rwanda ihorane nabo. Hanyuma ya Isiraheli? Oya, nizere muri Gasaneka i Rwanda, Rugaba Rwagisha Rugabo. Wizera? Muri Gasaneka i Rwanda. Gasaneka i Rwanda, ari byo bisobanuye iki? Nizere Imana y'i Rwanda, kuko n'ubundi huza niyo y'amahanga, nuko wenda yabo yashyizwe mu nzu runaka tujye kuyisengeramo, igashyirwa mu bintu runaka tuyibukiraho buri gihe, ariko n'ubundi ihura n'Imana y'i Rwanda cyane. Niyo mpamvu ahubwo nabo bakajya bimbaza Imana y'i Rwanda, kuko ntatandukana n'Isirayeli. Uyu munsi ukonje cyane, ni Saranda wabiteye. Ushize twakoze ikiganiro wenyine, ufite confidence nyinshi cyane. Ndi kubona ijambo rimwe rimwe uritonze cyane. Uyu mukobwa yaguteye amasoni? Oya, imbere ni kumwe n'umuntu yakuganje.
mbere nari kumwe n'umuntu ariko uyu munsi urabona byahindutse mu matwari mashya rero byawiga uburyo bushya bwo kurasa mbere nari kumwe n'umuntu ariko uyu munsi byahindutse umuntu umwe ari kumwe ninde icita magic oya uretse ikubuga ushize twakoze ikiganiro uri wenyine yego uyu munsi waje ugaragiwe n'uyu mukobwa mwiza cyane witwa Saranda de poetess najye turaza kubigeraho mu kanya none ndi kubona confidence ko ari nkeya wa mugani wa mugabo buragenda buza nyine n'ibyo nakubwiye n'amatwara y'inzu nshya urugendo ugera mu nzu nshya uzabanza umenya aho biherera naho ubogera urumva rero ngo imihini mishya ntagitera amabavu oya yo gusa urumva nta nibwo ikiganiro kiba kigitangira kandi mu kinyarwanda bavuga ngo umuganugana kariho urumva murawucuritse imihini mishya ntitera amabavu bitewe no guhakanye mu migano oya ngo iki iryo teka ricibwa nande iryo teka urizi ku ngoma yande ahubwo kuva none ahubwo habimakanye no mu migani nicyo kinyarwanda kuko umugani uhindutse iteka abantu benshi bawugenderamo ugendeho ikibazo ni iki ntacyo ese utagendeho cyo ni iki weke nayo Rumaga reka tureke ntabwo nagushobora ni umusizi Rumaga the junior ngira ngo mwamubonye ari kumwe n'uyu mukobwa witwa Saranda the poetess we mumenyere muri filime yitwa The Secret ariko sibyo kuba akina muri The Secret asanzwe n'ubundi ari muri career cyangwa se afite talent y'ubusizi no kuririmba ariko cyane cyane ubusizi kuririmba byo biranga Saranda by'ingenzi nibi Saranda n'umukobwa umeze ate naryo zina urikinisha muri filme naryo zina ryawe risanzwe Saranda n'umukobwa umeze ate Saranda n'umukobwa ukunda Imana ukunda abantu kandi ubaha buri muntu wese ikindi nishimira abantu nicyo kingenzi imico yawe ni akahe kantu wikundaho cyane akantu nikunda mu mico yanjye ni uko nkunda abantu bose uracyakora kwa muganga dusetse oya hari umuntu wambwiye ko nyuma ya cya kiganiro iki hanyuma tubwiye mu buzima busanzwe Saranda yatari gukina filime yatari mu busizi ibindi ukora bishobora kuba bifite aho bihuriye n'ubuhanzi ni ibihe mu buzima busanzwe ndumva nabyo iyo ntarimo gukina filime iyo ntarimo gukora poche kwa muganga ntabwo nyakora ubu ngubu ni ahantu ndimo gukora amasomo uyageze he amasomo ndimo ndayasoza ugeze mu mwaka wa gatatu cyangwa urahakira turiga imyaka ndi mu mwaka wa nyuma nzasoza muri uku kwa karindwi muri akira igitangaza n'ubukerarugendo hari ibyo uyu mukobwa atubwiye kuri we wenda bamwe bashobora kuba badasanzwe bazi Rumaga by'umwihariko uramuzi kuturusha mutubwire uyu nguyu Saranda ubundi banabitangiye nabi ntabwo ari kumubaza uwo ari we ubwo ari kumubaza uwo bagendana niwe buryo ari kumuzi kukuruta umusore ni umuhanga igikuru nzi kuri Nyirarukundo ni uko ni imfura yitwa Nyirarukundo burya cyane tubwire witwa Nyirarukundo nakubwiye ko inzu nshya ngezemo buri gihe ishaka kuko nkirasamo kugira ngo ntayiseberamo niba yumvishe ko yabikomojeho yavuze ko ari umukobwa ugira urukundo njye namuhimbye Nyirarukundo rero akaba imfura cyane buno Saranda ni umuhanga ubwiza bw'inyuma buhura n'imbere mbona ntakwasa nishimira rero uburyo yitwara muri sosiyete nishimira uburyo umukobwa ukunda kwirasanaho ku gato na kanini nishimira ko kwirasanaho gushaka ko yagira icyo ageraho ariko ari wikigejejeho cyane akagira intambwe ya mbere mu kugira ngo agire iterambere rimuturutseho umva rero nakwiza umunsi n'ubundi nkivuga ibyiza bye ariko igisumbo byose Saranda ni imfura ko byafashe intera anisete we Saranda siko bidasanzwe birasanzwe bisanzwe kuko Rumaga ni inshuti yanjye kuva kera ariko ibi
mbabwira yuko mbuye ku rurembo ku marembo y'inyambo nimanye imitavu y'abazatsinda batahira batatanye bari batinyakagwe bugondo nk'abantu bamba ntikankurana mu mitavu yo kurizo wanyitakagwe rumaga ntindakagwe bugondo barasabisha ahunga bagahushaka akabasharura ndikombe ry'abarashe murashe cyane mu kurasa mu kuzibukira mu kwivuga no kuvuga inkarama hirya ari amahamba ariko cyane nkagira ubupfura imita y'icyatsi burya nyambara iricyo njye mba mpari umwihaye imana w'urukundo mu rwanda imwe bitabi musore wa koye imana imutima ikamuribora ku rurimi nk'indongoranyo abato banyita amagara y'umuyaga ariko abakuru bamvugiraho abato banyita amagara y'umuyaga abakuru bamvugiraho neza ngaho akagiye amagara hagiye amagambo ntari ku mungaye mu ngano ntimungaye mu ngiro rumaga u rwanda ruzira umwaga ikiganiro kiratangiye niba tugiye kuganira mu minsi ishize ngira ngo murabizi tumaze iminsi turi muri gahunda cyangwa se gahunda ngarukamwaka y'icyunamo ni iminsi irindwi yo kwibuka no kuzirikana
Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994. Abangaba bombi turi kumwe, yaba Rumaga ndetse na Mutoni Saranda, bombi mu gihe cya Jenoside bari bataravuka, ariko bitewe n'ubuhanzi cyangwa se ubusizi bakora, batekereje gukora igihangano, cyane cyane ko mwabahanzi cyangwa se abafite ijwi rigera kure basabwa mu bihe byo kwibuka cyangwa se n'iyi minsi ijana gukora ibihangano cyangwa se n'ubutumwa bukomeza abarokotse Jenoside. Mwa mugize gutya mukora projet y'umuvugo mwahuriyeho, Saranda, mwabitekereje gute? Igitekerezo cyaje gute? Ese Rumaga mwari muziranye cyangwa mwahuriye muri studio muri recording? Okay, mbere na mbere mbanje kwihanganisha ababuze ababo muri Jenoside mu 1994, bumve bakomeye turi kumwe nabo. Hanyuma igitekerezo ukuntu cyaje, twese yaba njye na Rumaga ntago twavutse muri icyo gihe cya Jenoside, igihe Jenoside yarimo kuba, ariko twagira amahirwe ko ubu ngubu turi urubyiruko twaravutse, kandi tugirirwa amahirwe ko tuba turi n'abahanzi. Wavutse muwuhe mwaka? Ni inyuma yaho gatoya, ntago ari neza icyo gihe, ntago ari mu 1994, urumva ni inyuma yaho gatoya. Exactement, ni muwuhe mwaka? Wakoyeyo ngayo. Watwayayo. So twumvise ko natwara umusanzu twatanga ku gihugu cyacu tubicishije mu mana dufite. Turatekereza turavuga tuti nubwo tutari turiho ariko dufite kuba twakomora ibikomere abantu bafite. Tuvuga tuti reka dukore igisigo, kandi hari abo cyagiriye akamaro, hari abo cyahinduriye ubuzima bwabo. Hanyuma Rumaga, igitekerezo ni Saranda wakizanye, ni wowe? Ese mwari musanzwe muziranye, byagenze gute kugira ngo muhuze ijwi n'amaboko n'ibitekerezo kugira ngo mukore iriya poeme uhita unayibwira abantu mu buryo burambuye? Saranda twe dusanzwe tuziranye mbere y'uko dukora ni project, ariko ikaba ni project yariye nshima amaboko, yifuze yuko nashyiramo ibango ryanjye, nanjye mbona ntakubisa. Ariko ngira icyo ngarura gatoya, kuba twaravutse nyuma ya biriya bihe ntabwo ari ukuvuga yuko nibura tutabimenye. Ibihe bibi byagize ku gihugu cyacu ntawe utabizi, cyane cyane uriho uyu munsi, kuko n'abari kuvuka uyu munsi turacyatura mu ngaruka zagiye zibikomokaho. Rero turebye icyasha kirakiza cyasize, natwe twifuje gutanga umusanzu nk'urubyiruko rwifuza kubaka igihugu ndetse no gutanga umusanzu mu iterambere ry'igihugu cyacu. Burya rero hari abahanga bavuga ko iterambere rishingira ku cyo umuntu yariye, kuko icyo umuntu yariye nicyo gitanga icyo umuntu amara. Rero twebwe twashatse kurema umutima dutanga ifunguro ry'ibitekerezo kugira ngo nibura tugire abo dufasha mu bijyanye n'imbonezabitekerezo, kugira ngo ibihe byabaye nibyo byarabaye kandi n'amateka yacu ntabwo twayirengagiza, ariko ntibiduherane. Mpagarara mu ishusho y'aho abari mushiki banjye mutoye, kandi binahame gutyo. Noneho icyo gihe mu bihe tuba turi mu ishusho y'uko ibyo bihe byabaye, noneho duhari tukaza kuburana, ariko twembi ntidupfe, ariko tutazi niba buri umwe ariho. Mbahagaze rero kure nawe agahagarara kure, buri mpinga ikajya isuhuza indi. Ese Sarandura ahura amahoro nawe akambwira niba akajya antakiruka abayeho. Ni ishusho y'icyo gitekerezo, niyo mpamvu twakise uri hehe. Turabizi neza kugeza uyu munsi hari abantu baburanye n'ababo, hari ababuranye n'ababo wenda barapfuye, ariko hari n'ababuranye n'ababo bakiriho, ariko buri umwe atazi ngo namubariza hehe. Niyo mpamvu rero igitekerezo nk'icyo twagishyizeho kugira ngo abantu bari muri iyo ntebe, bari muri ibyo byicaro, bajye bumva yuko ntago ari bo bonyine, ariko ibyo ngibyo ntibibaherane, tubone yuko twabyubakira ahubwo tukagira abandi bantu turema. Ni umuvugo witwa Where Are You, ya ni umuvugo wa Saranda n'ubundi washyizemo ibango ryawe, uramushyigikira, uri kuri YouTube channel yitwa K Film Studio na Saranda Poetess. No kuri no kwa Saranda naho iriyo, ariko turapining iri kwa Saranda. Abantu wabonye barakiriye gute poeme yanyu, mwibaza muti ese urihe cyangwa se murihe muri rusange, abantu bayakiriye gute? Abantu poeme yacu bayakiriye neza, kandi nabashimira ku bwa support baduhaye, bayakiriye neza. Nyine nanjye biranshimisha cyangwa se na Rumaga biramushimisha kubona ko hari umusanzu ushobora kuba watanze ukaba wagize akamaro, hari mbese hari ukuntu wafashe ku mitima y'abantu.
poeme bayakiriye neza cyane bitewe n'ubutumwa bwari burimo ukuntu Rumaga yabivuze nimba nari mushiki we muto akari musaza wanjye mukuru hari abantu batandukanye gutyo muri ubwo buryo mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 bakaburana ugasanga mushiki we na musaza we baraburanye baratandukanye kuko kugeza kuri uno munsi hari umuntu utarabonuwe nga mushingure mu cyubahiro yibaza se niba ariho cyangwa atarapfuye cyangwa niba yarapfuye so poeme bayakire neza kandi nanjye narishimye kuba hari umusanzu nabashije gutanga hari inspiration ya famille yawe wagize mu gutekereza uyu muvugo cyangwa iki gisigo mwakoze nta inspiration ya famille nigeze ngira cyangwa na nk'amateka ndi kuba amateka urumva uko biri kose cita ureka wenda mu ngira icyo munganiramo urabona twebwe tuvoma inganzo n'undi muri rubanda urumva we ashobora kuba atazi mu buryo buziguye ko yakuye inspiration muri famille ariko bura ntiyabura ntagaruka ngo gukora inspiration mu muryango bishingira kuba rubaza kugira ngo ugende uhimbe ibi ngibi ashobora kubona umuntu ufite agahinda mu muryango ku muryango n'imugore ntago ushingira ko duza amaraso gusa abo ngaba akabavoma y'igitekerezo ukagenda cyubaka ahubwo kimwe yakuye muri uyu muryango yagihuza n'icyo yakuye muri uyu nguyu bikabyara cya kintu yise we yayo icyo nicyo kintu umvaga nashaka kongera kubyo yaravuze n'ibyo ikindi nk'uko yagiye bisobanura igitekerezo cya poema kigaragaza n'undi ishusho y'amateka yahise noneho twebwe twagiye twumva kuko urumva benshi ntabwo twabibonye tukabwirwa yuko abahanzi bagize uruhare runini n'ubundi mu ishyirwa mu bikorwa rya kira kiza cyabaye ku Rwanda Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 none natwe twivuza ko uyu munsi ahubwo izo nguma ari twe two kuzomora abahanzi tugira uruhare rukomeye mu kugira ngo za nguma tube bo kuzomora tugire rukomeye kugira ngo ba bantu bahuye n'ibyo bibazo niba harimo abahanzi bahagaze mu mwanya utari wo bakagira ibyo basenya twebwe turi uyu munsi tugira uruhare natwe mu kugira ibyo twubaka nibyo bizaza gusimbura bya bindi bikanabisumba ati nibyo bizashyigikira ibibera mu gihugu cyangwa se uruhare rw'abahanzi ni ngombwa cyane usanzwe umenyerewe cyane ano kumenyere nka Sananda muri filme The Secret by'umwihariko bakabona wowe Delice Bertrand n'abandi mukinana muri ya film abantu basanzwe bakuzi cyane muri genre cinema ariko ubundi uzana ubusizi wabonye bo ku giti cyawe warakiriye gute talent yawe cyangwa wenda bo muvugana bisanzwe we ikintu natangaje nuko mbere yuko njya muri cinema njye nabanje gukora poetry nicyo kintu nabanje gukora so kuba ufite imana ebyiri zitandukanye ni umugisha kandi ugomba no kubishimira imana rero ndabishimira imana pe kuba mfite imana ebyiri zitandukanye kandi nkumva ko iyo nzikoze hari umusanzu ushobora gutanga kandi nkumva ko byangira akamaro hari abashobora kuba batarakurikira iyi poeme nubwo twapininze hasi muri comment section kugira ngo bajye gutega amatwi cyangwa se baryoherwe n'ubuhanzi cyangwa se n'ubuhanga mwashyize muri kiriya gihangano reka rero ntabwo nzi niba biraza ko ariko ari umusogongero ntabwo uye ntawe urumva ntabwo twaye dodora ngo tubimare iyo ariko biri kose ntabwo twagenda tudashyizeho ibango ariko ni nako bisanzwe ntanga inda y'ubukuru Years after he tore us apart. You had promised you would come back to me. Our old pictures took cold tears, wondering if you are with the earth or the living. The return new house got cracked walls and the broken door. I couldn't stay at the old house on that hill. All that was left was the blood on the front, the broken window. I still hear all your screams when I close my eyes, and my tears run down to my chest, thinking of your perfections, drawing images of how to be having you here, but that's all hallucinations, wishing to hear you ask if I'm well just one more time, but they're just illusions. I'm all alone, left with no one to call. Buzima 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 utazima kuki nkusanga ukansiga nagushima ukancinya naguhunga ukancingiramo ese koko utuye ibiriziya nandi nge ntore bibiliya mbe nka Pawulo mu Igalilaya mwe nisi iracyo uzamenya ariko mana nyiri muhwe rugaba bintu nyiri juru we mugenga nyiri ubugingo aricyo nawe nkwishyuza kandi nzapfa nicuza nubwo mana uruhana hari urubanza uzabazwa yego sinzi uzaruca hari umuganda utakoze
mu bantu rwose byemere harya ngo utunze itumanaho ubu nta ntwari naryumaho ngakubwire ko ari ibyo ukitaho bakoze ikimana ngahumbwira bagucumiho ikimwimanya dore ndaje ngahumbwira. Where are you, brother? You vowed to protect me, yet all alone remain. A broken heart and the trouble to sleep is all left. Our little old house at the hill is no more, just like the hope in my heart. A land filled with smiles, no tears. Joy, not pain, love, not hate. Strength, wisdom, and patriotism were her own identity. Peace, love, and unity were our own costume. Meat, can, and meat were our delmies. We were born equal. Kuno gukirana n'amarangamutima twatwaye yo ngayo dushobora gutuma dutema igiti kandi twashatse gutanga ibango. Barakoze cyane. Ibyo ngibyo poem yose twapiniza muri comment section kugira ngo mugende muyikurikire. Irimo ubutumwa bukomeye. Saranda akoresha message iri mu cyongereza hanyuma Rumaga agakoresha ikinyarwanda kugira ngo mwumve ubwo butumwa. Ni ubutumwa bugamije gukomeza ababuza babo cyangwa se abiciwe imiryango cyangwa se abatatanye n'imiryango yabo mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Ni igikorwa cyishimiwe n'abantu benshi mu basanzwe bakurikira ubusizi cyangwa se ubuhanzi bwanyu. Niyo mpamvu twapiniza muri comment section kugira ngo bagende babashyigikire poem bayumve ubundi bigende neza. Hanyuma turi kugana ku musozo. Saranda, agira ikintu ubwira umuntu uri kukureba none ahangaha ukunda ubusizi bwawe n'abandi bose bari kugukurikira bagukunda muri sinema by'umwihariko muri The Secret. Okay, murakoze. Ikintu navuga ku bakunzi banjye cyangwa abantu bose bankurikira, ikintu cya mbere ndashaka kubanza kubwira urubyiruko nitwe mbaraga z'igihugu, dukomeze twimakaze ubumwe n'ubwiyunge. Ikindi abankurikira mukomeze mudusapotinge, mugende murebe iyo poema batarayibona yitwa Where Are You. Imana ibahe umugisha kandi dukomeze kwirinda kino kirozo cya COVID-19 n'abari njye cyangwa we wanduza abandi. Barakoze cyane Saranda. Reka twumve n'umusizi Rumaga Junior. U Rwanda ruzira umwaga. Njye ikintu cya mbere nabwira abanyarwanda muri rusange, turangije icyumweru cyo kwibuka, nibyo koko, ariko turacyari muri ya minsi ijana. Dukomeze tuzirikane indangagaciro zikirimo, dukomezanye muri iyi minsi ijana cyane by'umwihariko, ariko n'ubundi bibeho nk'ubuzima, bibe ya minsi igenda ikarambika byara umwaka. Ikindi nabwira urubyiruko, bakunda kubivuga cyane ngo ni imbaraga z'igihugu, ariko nubishyira mu mutwe ukabifatira iminota niyo yaba umwe cyangwa ibiri, uri busobanukirwe impamvu. Abanyembaraga nibo basenya kandi abanyembaraga nibo bubaka. Niba rero twe imbaraga z'igihugu, tukaba hari igihe cyageze tugashinzwa gusenya, twakagombye no gukoresha izo mbaraga tukubaka. Imbaraga ukoresha urusenya iyo uhisemo kuzubakisha, ibyo wasenye ubyubaka ubwikube kabiri, kandi ibyo birashoboka. Nicyo rero nabwira urubyiruko, ni ukuri tube imbarutso yo kubaka ibintu byacu, tube imbarutso y'iterambere ryacu, kuko ari ryo shema ryacu nk'Abanyarwanda. Arakoze cyane Rumaga ndetse na Saranda. Reka mbashimire cyane by'umwihariko, mwarakoze cyane kandi mukomerezaho impano zanyu zikomeze zaguke, n'abandi nabo bakomeze babashyigikire haba kuri social media platforms zanyu. Hari Saranda the Poetess kuri Instagram na YouTube, hari umusizi Rumaga kuri Instagram na YouTube. Junior Rumaga umusizi wararihinduye ntago ririho. Junior Rumaga, mubashyigikire ubundi bikomeza kugenda neza. Wakoze cyane Rumaga w'i Rwanda. Wakoze cyane Chita Magic na mugenzi wa Nyarukundo. Murakoze Chita Magic.